bakabaho batibuka Imana, abantu bakabaho batibuka n'abantu, akibuka we n'umuryango we, umugore wanjye iraburengera nawe Imana izakurengere, ujye ugira butabara nawe Imana izagutabara, ujye ugira buvuganira nawe Imana izakuvuganira, ujye ushaka gukorerwa ujye ubikorera abandi. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Turabashuhuje mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV. Turasuhuza abo mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara zitandukanye mwese uko mudukurikirana, kandi turasuhuza abo mu bihugu bya Afrika, abo muri Afrika mwese, mu bihugu by'abaturanyi. Turasuhuza Amerika ya ruguru, Amerika y'epfo. Turasuhuza abo muri Australia. Turasuhuza abantu benshi batandukanye tutabasha gusubiramo. Uko mugenda mukurikirana ibyigisho byacu kuri Kwizera Yesu TV. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Turasuhuza abaganga, dukomeje no kubabwira ngo nimukomere, Imana iri kumwe namwe, muri mu kazi katoroshye. Turasuhuza abashinzwe umutekano mu nzego zitandukanye, yaba abapolisi, kandi turasuhuza n'abantu bose bari gucunga umutekano hirya no hino. Kandi turasuhuza abantu mwese mushaka kwa mwarahuye n'ubu burwayi cyangwa mwarabuza abanyu, nimuhumure, Imana iri ku ngoma kandi ntago yadutaye, iracyaduhetse ku mugongo wayo. Nimukesha Imana imerita rero muri kumwe, twi ku izina rya mama Charlene. Imana nibaho umugisha, kandi mbifurije umwaka mwiza, mukomeze mugubwe neza muri uyu mwaka, ubu mwaka wo gutera imbere mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Hanyuma ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana. Turaganira ijambo ry'Imana riri muri Yosuwa ibice byaho bibiri umurongo wa gatandatu. Ndashaka tuganire intego y'ijambo ivuga ngo kugira ikintu Imana yakwibukiraho, kugira ikintu cyagutandukanya n'abandi abatizera. Nimba uri umukristo ugomba gutandukana n'abadasenga, ku buryo nihagera n'ukubona avuga ati uyu muntu ni umukristo, kuko ubukristo bwo kukarima Imana yaraburambiwe. Icya gatatu turi buganire, kandi Imana izirikana isezerano. Imana irazirikana, ntago ari indorerezi mu byacu. Ibi ni byo tuzagenda tuganiraho. Ndumva byabisohora ari ibyigisho bitatu muzabikurikirana, ariko ndifuza ko duhera kuri iki kivuga ngo shaka ikintu Imana yazakwibukiraho mu gihe cy'akaga n'amakuba. Kandi nituvuga ngo akaga n'amakuba, burya buri wese agira akaga ke. Ushobora kugira akaga uhujemo n'abantu, cyangwa ukagira akaga wihariye. Hanyuma reka turebe ijambo ry'Imana, dukomeze tuganire iri jambo ry'Imana. Yosuwa mu bice byaho bibiri umurongo wa gatandatu. Ariko ba batasi yari yaburije inzu, abahisha hejuru yayo, abatwikiriza imigwegwe yari yatondekanije, nuko ba bandi babagenzereza mu nzira igana kuri Yeriko. Reka ngarukire aha ngaha. Aya magambo tumaze gusoma, iyo ukomeje gusoma muri iki gice usanga ari inkuru z'umugore witwaga Rahabu. Ariko Rahabu yakoraga akazi k'uburaya, niko Bibiliya ivuga. Urumva ko ni umwuga wa kera, na kera barabikoraga. Ariko ndashaka kukubwira ukuntu indaya yarokotse abitwaga ko basenga muri icyo gihe zangirwa abasenzi zigasigara. Hanyuma ngo Yosuwa aza gutuma batasi ngo bagende gutata igihugu, ntago ndi buhinjiremo cyane ahanaho kuko nzahinjira mu kindi cyigisho. Ngo aza gutuma batasi ngo kugira ngo bajye gutata igihugu, muri make yohereza maneko kugira ngo ajye kureba aho bazatera banyuze naho bazanyura bagiye mu gihugu. Haleluya. Yohereza abantu kugira ngo barebe n'inzira, barebe na bene gihugu uko bameze. Hanyuma ngo bajya gutafatama abagabo batatu ngo bajya gutata igihugu.
hanyuma ngo babagabo ngo bamaze kugera mu murwa bene igihugu barabimenya ngo bamaze kubimenya bashyira makuru umwami ngo baragenda baramubwira bati twabonye abagabo kandi abo bagabo ntibasanzwe Imana ishimwe burya abantu b'Imana ntago basanzwe iteka ni wumva uri umuntu w'Imana ukumva uri umuntu usanzwe n'abantu bakagufata nk'umuntu usanzwe nuko ntacyo baba bakubonyemo nubona bakubwira amagambo bashatse ukabona barakumenyera uko babyumva urumva nyiramwe ukabona bagukoraho uko babyumva ukabona muri telefone bakwandikiraho amagambo y'ubugoryi uko babyumva nuko baba bakusomye bakabona uri mwene wabo ubundi abantu basenga n'abantu badasanzwe hanyuma ndakwifuriza gusenga ukagera ku rwego rwo kuba umuntu udasanzwe ku buryo shitani n'ikipe bakorana bazajya bakureba bagatinya ku bwawe badatinye ku bw'ubugome bwawe badatinye ku bwo kubakanga kwawe ahubwo bagatinya ku bw'igi icyubahiro n'igikundiro cy'Uwiteka kikuriho hanyuma ngo babwira umwami bati twabonye abagabo kandi abo bagabo ntago basanzwe kandi impamvu bari bafite ubwoba ni iyihe bari barumvise amakuru y'Abisiraheli kuko aho bakandagiye hose Imana yabo ibagabiza igihugu Bibiliya ivuga iki ngo muri iyo minsi ngo bari babafitiye ubwoba nta winjiraga nta n'uwasohokaga ngo bari barakinze ni ko inda ya Rahabu yigeze ibwira abatasi hanyuma ngo mwami arangije ngo bakora iperereza basanga ngo babagabo binjiye kwa Rahabu mureke mbabwire ngo binjiye kwa Rahabu mureke mbabwire birababaje ni gute abantu badasenga bagira imbabazi abasenga ntimuzigire koko ni gute umuntu ubona udakijijwe ashobora kugira imirimo myiza ariko abakijijwe ntimuyigire ni gute umuntu ashobora kugirira ikizere umupagana akavuga tereka nkubitsi banga ntuzarimena nindi bwira aba bantu bagira umunwa muremure ibyo bintu murumva bikwiriye kwere ndifuza ko dusenga tukagera mu rwego abantu batugirira ikizere nk'abantu basenga akuguriza amafaranga ze kuzayamusubiza akubitsi banga haleluya akubitsi banga ze kuzaribika mukorane business azikutazamurya ari kubugurizo ntushaho nako ntanu wakuguriza ubu kuguriza umuntu ni nko kumwihera Imana rero idutabare hanyuma ngo yandaya ihisha abatasi Bibiri yivuga iki ngo yandaye ihisha abatasi ngo ibajyana ngo mu cyumba cyo hejuru ngo irangije ibatwikiriza imigwegwe ariko ni gute indaya ishobora guhishira abantu ni gute indaya ishobora gutwikira aba batasi ni gute ishobora kubagirira imbabazi hari ibintu dukwiye guhindukaho hari ibintu dukwiye gukizwaho hari ibintu ni gute umuntu ashaka umukozi akamubura kandi abashomeri ari benshi ni gute abashomeri buzuye mu nsengero kandi n'abanyiri business bari kubura abakozi ako ibi bintu nago mbyumva ngiyewe numvaga twari dukwiye kugera mu rwego abashoramari bakenera abakozi bakajya kubashaka mu nsengero ariko nta mushoramari wajya gushaka umuntu mu rusengero kuko mujya murya abantu mukabiba mukabasahura ariko ntago ari uko byari bikwiye kugenda Imana iturengere hanyuma ngo barangije bahisha baba yandaya ihisha batasi hanyuma ngo baza kuyishaka iyo ndaye baramubwira bati Rahabu turakuzi mu bagabo baje wawe kuko yaracuruzaga aricuruzaga mu bagabo baje wawe harimo n'abatasi hanyuma turavuze ngo basohore mu nzu yawe hanyuma bazane indaye ya Rahabu igira ubwenge Imana iduha ubwenge indaya irababwira iti rero murabizi ko akazi nkora umwe arinjira undi agasohoka nkinjiza undi rero twebwe nyine murabyumva twabirangije baragenda kandi koko ibyo ntago bari kuyibibwira kuko ibiri mu kazi nyine twabirangije baragenda hanyuma nimutambikiye mugendeye mwiruke wenda murabafatira mu nzira abandi rero baratoromiyo baragenda haleluya ariko ngo bamaze kugenda yandara yayegera abatasi amina hanyuma ngo irababwira ngo reka rero tugirane amasezerano twumvise inkuru zanyu zidutera ubwoba ariko mwanyemereye tukabaho mu buzima buteye ubwoba bakubona unyuze mu rugamba ntihazagira ubona utsindwa
Ntibahazagira ubona utsindwa uri umukristo mu bushomeri bwawe. Ntibazabona utsindwa mu bibazo byawe. Ntihazagira umuntu ubona utsindwa. Bajye bumva inkuru yawe batinya Imana wakoreye. Bajye bumva inkuru yawe bumvemo ubuhamya. Bajye bumva inkuru yawe bumve ko Imana yawe teye ubwoba. Bajye bumva inkuru yawe bashya ubwoba. Ntibakumve nawe byaragucanze. Ntibakumve ngo nawe wasubiye ku icupa, ntibakumve ngo wagiye nawe wasubiye mu byaha, ntibazumve ngo nawe waratorotse kubera kwambura, ntibazumve ngo nawe waratsinzwe uri umukirisitu. Ndifuza ko inkuru z'ubuzima bwawe zijye zibatera ubwoba kubwo gutsinda, ujye uhora urwana wirinda gutsindwa. Avuga ngo twumvise inkuru zanyu ngo zidutere ubwoba, twumvise ibintu by'Uwiteka Imana ya Isiraheli Imana yanyu ngo ibintu yakoreye ku nyanja ngo murimo murambuka. Ni inkuru zagiye ziramamara zigera kure natwe abatari bahari uwo munsi, na n'iyi saha turavuga yuko Uwiteka yambukije Abisiraheli nyanja. Ngo mwageze ku nyanja ngo Egiputa yabakurikiye, hanyuma Imana yanyu ngo ishyira inkingi y'umuriro imbere yanyu ngo murabona, hanyuma igeze inyuma ku Banyegiputa ihashyira inkingi y'umwijima ngo bagenda bakabakaba, ariko mwebwe mugenderaho mureba. Ngo mugeze mu nyanja ngo twumva ngo byarakomeye, ngo ariko Imana yanyu ngo ice nyanza mo kabiri hanyuma murambuka. Ngo mugeze hakurya ababisha ngo babakurikiranye, ngo Imana ihamagara amazi y'iburyo n'ay'ibumoso inyanjira barengera. Ngo hanyuma twumvise ayo makuru natwe ubu rero turi kurya turi mwemenge, nta winjira nta usohoka, imiryango irakinze mu mudugudu, turi nta winjira nta usoko, ntitunywa amazi, turi guhinda umushyitsi. Dufite ubwoba ko Imana yanyu izabagabiza iki gihugu. Sifa kwa mahu. Hanyuma tugirana isezerano ko nabahishe habanyijije ubugingo bwanyu n'ubuzima bwanyu, mwebwe ubwo Uwiteka azabaha igihugu, ko amakuru tuyafite ko muzakibona. Ndashimira Imana, burya Satani aturwanya azi ko tuzatsinda ayo makuru. Mva Satani burya nanaguharabika akavuga kuri mubi abagira ngo aguteze abantu, ariko arabizi kuri mwiza. Nakwita umusinzi arabizi ko utajya mu kabari, abagira ngo agucange, amakuru yacu arayazi. Mureke mbabwire, umva ikintu cyabaye. Aravuga ngo ko tukugiriye neza, wowe uri budukorere iki, uzankorera iki? Ngo bagirana isezerano. Imana ishimwe imwe mu kanya ndi buvuge ku gashumi gatukura mu kindi kiganiro. Ubundi butumwa ndi bubagezeho nababwiye ko ari butatu, ngo aravuga ngo ikintu tugiye kukubwira, kuko ukijije ubugingo bwacu natwe turashaka gukiza ubwawe, kandi tugukizanye n'iki n'umuryango wawe. Mureke mbabwire, nukira ntugakire wenyine. Ibitotsi Imana yaguhaye ntukifuze kubisinzira wenyine, ujye ubwira n'abandi aho wabivanye. Imana ishimwe. Amahoro Imana yaguhaye ntukayagumane ngo yagundire. Isi ibuze amahoro. Isi irakize, iteye imbere, bafite amashuri, bafite ikoranabuhanga n'ikoranabubingwa. Iyo barebye ubona bageze ahantu hashimishije. Ariko nashakaga kukubwira ngo ndakwinginze, ndaguhendahenze ngo nawe ujye ugira ikintu ukora, hagira abantu babona iterambere ryawe. Imana itugirire neza, kandi Imana idutabare cyane. Inda ya Rahabu ngo bagirana ikiganiro, kandi bagirana ikiganiro cyiza kandi kinejeje. Ngo baramubwira ngo rero kuko wadukijije turagukiriza umuryango, kandi nawe tugukize. Reka mbabwire, abantu bajye badukiriraho, nibageraho, nibatugeraho bajye baduhembukiraho, nibatugeraho bajye badukomereraho, abantu bajye bakura ihumure kuri twebwe, abantu bajye bakura gukomera kuri twebwe, ntihakagire abantu bahungabana ku bwacu. Ndabigusabye kandi ndakwingiye, ujye ubera abantu umugisha, ujye ubera abantu umumaro, ujye ubera abantu ab'igiciro, ujye ubera abantu umuntu mwiza. Muharanire kuba abantu beza muri uyu mwaka twinjiyemo. Imana nibaho umugisha. Ngo baramubwira ngo kuko waturokoreye ubugingo, kandi ukaba waturokoreye ubuzima. Umva ikintu tugutegetse ni kimwe, wenda agashumi gatukura hanyuma ugende ugashyire ku idirishya. Mureke mbabwire, wenda agashumi gatukura ugende ugashyire ku idirishya. Numara kugashyira ku idirishya, twebwe tuzaza tukarebye. Turagusezeranyije nitubirengaho Imana izabiduhore. Ariko nawe nutabikora ukagira ikintu ba, amaraso yawe ntazatubeho.
mureke mbabwire indaya rahabu irangije igira gute yenda gashumi gatukura irangije igashyira he igashyira kwidirishya iyo yibeshya kagashyira kurugi cyangwa akakazirika ku ntebe ntago yari kurokoka ariko ngo yenda gatukura irangije igashyira hehe igashyira kwidirishya indaya irarokoka hanyuma ngubwo basubiraga iwabo imana ishimwe ubwo ngo basubiraga iwabo bajyanye inkuru yuko bavuye gutata igihugu babwira umukozi w'Imana Yosua baramubwira ngo mva rero icyo gihugu twakigezemo ariko twahuye n'itabu twagize ibyago ariko twarengewe n'indaya hari ikintu gikomeye kuba wagirirwa neza n'umuntu udakijijwe ariko wagera ku muntu ukijijwe akakugirira nabi birakomeretse ndifuza ko abantu bakijijwe twaba abantu beza tuba abantu beza n'ukuri tubigerageze tubihirimbanire kuko nubundi Imana yaduhamagariye kuba abantu beza hanyuma ngo baravuga ngo ubwo banyiri igihugu bari baje kutugota baje kudufata indaya niyo yaduhisha duhisha mu migwegwe natwe twagiranye nawe isezerano twamubwiye ngo afata agashumi gatukura akazirike ku idirishya ubwo tuzajya gutera tugiye kurwana hanyuma muzitondera ahantu hari agatukura reka ndashaka ko ngarukiriza hanira ijambo kuko ndi buri subiremo hari agashumi gatukura nabo rero bagiye kurwana barwana bareba hari agatukura reka ngaruke kuri iyi ndaya rahabu rahabu nta kindi cyamurengeye Rahabu yari yaramaze abagabo babandi. Rahabu yari yaratwaye abahungu abasore babandi. Burya rero yakoraga ibintu bitanejeje. Ariko akora ikintu cyiza ahisha abantu baje mu kazi k'Imana. Ahisha abantu baje gutata igihugu abagabo batatu. Hanyuma ararokoka Rahabu yararokotse. Banyiri igihugu barapfa barashira Rahabu ararokoka. Arokorwa no guhisha abantu. Ndashaka kukwibwirira wowe unkurikiranye aka kanya ukurikiranye Kwizera Yesu TV nagira ngo nkubwire ngo shaka ikintu Imana ishobora kukwibukiraho wageze mu makuba nituvuga makuba hari amakuba dusangiye turi twese ariko hari n'amakuba agera ku muntu ku giti cye burya reka nkubwire ushobora kugera mu makuba ugasenga ntibyumvikane ushobora kugera mu gihe cy'amakuba ugasenga ntibyumvikane ariko wakibutse Imana ikiza wakoze ugasenga bikumvikana ushobora kujya mu makuba ukajya gusengera mu mazi naho wajya mu mashyuza mashyuza n'amazi ashyushye y'icyangugu ukayaryamamo nako mwashyushye Imana ntibiha agaciro ariko wakibutse Imana kubwo kubw'ibyo wakoze bikayitera kukurengera ngira ngo mbwira abantu mugabanye amagambo mwongera ibikorwa mugabanye amagambo mwongera imirimo amagambo ntawe utayagira ahubwo tugire ibikorwa byatuma Imana iturengera urugero hari ukuntu abantu babaho abantu bakabaho mu buzima bakabaho batibuka Imana umuntu utibuka Imana ntiyibuke n'abantu ngiye wantera ubwoba bakabaho batibuka Imana abantu bakabaho batibuka n'abantu akibuka we n'umuryango we umugore wanjye abana banjye akimenya akizirikana akikunda akifata neza mu buryo bwose ariko ikintu kibabaje giteye agahinda yahura n'ibibazo yahura n'ibyago yahura n'ibigeragezo yahura n'ibimukomereye yahura n'ibimushaririye yarangiza agatangira gusenga atakira Imana akabwira Imana ati Imana ndengera burya nimba ushaka ko urengerwa n'Imana nawe ujye urengera abantu ujye ugira burengera nawe Imana izakurengere ujye ugira butabara nawe Imana izagutabara ujye ugira buvuganira nawe Imana izakuvuganira ujye ugira umutima mwiza ibyo ukora uzabisanga imbere naho ubikorera atabyibuka naho ubikorera atabizirikana ariko nzi neza ku Imana Imana yacu irazirikana hanyuma rero amagambo make bikorwa byinshi uti Imana naragukoreye ndengera burya igireba nuko wayikoreye ikareba n'inyungu wari ubifitemo
Umuntu akicara ati Mana tabara abana banjye dore bigeze ahakomeye. Ese wowe wigeze utabara abandi igihe wari ubifitiye ubushobozi? Ineza ushaka kugirirwa n'Imana ujye ubanza uyigirira abantu, kandi umugisha ushaka ko Imana iguha ujye uwusakaza mu bandi, ujye ukora neza mu minsi yawe yose yo kubaho. Nimba ushaka ko abana bawe bazagira amasaziro meza, ujye wita ku bantu utabyaye. Kandi nimba wifuza kubaka urugo rwiza, ukazagira urugo rwiza rufite umugisha, nawe nagira ngo nkubwire ngo ujye wita ku ngo z'abandi. Ese uzabaho ube kazarusenya usenye ingo z'abandi hanyuma uzabwa gira Imana ngo ikubakire urwawe? Uzabaho wirirwa uhombya abantu hanyuma ngo Imana izakungure mu byawe? Uzabaho wifuriza abantu ibyago n'amakuba hanyuma Imana nawe izagufate igihori kugirira neza? Ibyo ushaka gukorerwa ujye ubikorera abandi. Nimba kuvuga abantu bibababaza, nimba kukuvuga bikubabaza, nawe ntukavuga abandi. Iyo bagututse nimba ubabara, nawe ntugatuka abandi. Nimba kukujyana muri gereza byakubabaza bakubeshyeye, nawe ntukagira abandi ujyanayo. Ibintu byose umuntu akora azabyiturwa. Tugiye gusenga Imana. Nagira ngo nkubwire ngo ko wirirwa usenga Imana uyibwira ngo yaratinze, uyibwira ngo kwita gutabara, wicaranye iki cyatuma ikurengera? Ni iyihe mirimo wicaranye? Ni ibihe bikorwa ufite? Hindura ingeso zawe, hindura imico yawe. Tugiye gusenga Imana igushoboze. Imana niguha imbaraga, ongera ubitekerezeho. Imana y'imbabazi nyinshi ndetse n'imbaraga zitarondoreka, wambaye icyubahiro no gukomera, ugira neza bugacya bukira. Ndagushimye cyane Mana kubw'ubu butumwa uduhaye muri iki gitondo, ukaba udufashije no kubutanga. Izina ryawe ryamamare, zina ryawe nirishyirwe hejuru, imbaraga zawe nizikomere ze kuba ku bantu bawe. Ndabasabira imbabazi aho bananiwe kandi aho batsinzwe, aho bagize intege nkeya, aho bagiye bacogora, aho bagiye bafata imyanzuro itari myiza, aho bikunze bakizirikana, aho batamenye icyo washakaga n'icyo wari ukeneye. Mwami ndasengera abantu bawe badukurikiriye kugira ngo imbabazi zawe zibabeho, urengera abantu bose Mwami, abari mu kaga no mu makuba, ari mu byago no mu bigeragezo, buri wese akore neza kugira ngo uzamwibuke. Ndagushimye ko wadufashije muri uyu mwanya. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma rero ndabashimye cyane, mukomeze mukore subscribe kuri Kwizera Yesu TV no kuri Mama Charlene Official. Ni mbifurije rero amahoro y'Imana, n'ubundi naho butaha Imana ibaho umugisha, amen.